Muraoneza bahikaze nanone kuri Love Be Creation bahikaze mu gikoni cyane. Maze kubimenyera rero ndi kubaho utuntu n'utundi. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo bworoshye butagukomerera ewe n'umuseribateri yabishobora. Uburyo watekamo ibirayi n'amagi kandi ukaburiye donc ibiryo byiza bifite intungamubiri. Muraza kwibona mu kanya mu bikoresho ndi bubereke. Ikindi ni bumwe mu buryo ushobora guhindura nimba watekaga ibirayi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ngiye kukwereka ubundi buryo bworoshye wateka ibirayi bivanze n'amagi kandi ukaba uriye neza. Ibi ngiye kubereka ushobora kubirya saa sita, ushobora kubirya nimugoroba, gusa ni biraryoha pe. Reka rero mbereke ibikoresho, mbereke ibintu bigiye kudufasha mu guteka ibirayi byacu bivanze n'amagi n'ibindi bikurikira. Turakoresha iyi migati. Iyi ni migati nayikozemo ifu. Ukuntu nabigenje, ufata ipanu ugafata n'umugati wa pain coupé ukajya usa n'uyishyira ku ipanu. Ushobora gushyiraho utuvuta duke cyangwa ukayumutsa imigati nta mavuta arimo. Ushobora no gufata umugati ukawushyira ku isahani, ukawushyira muri microwave ukumuka. Noneho cyagiye wakomeye, njyewe nawufashe ngucisha muri blender uvamo ifu imeze gutya. Udafite blender ushobora gufata umugati wakomeye ukawuvungura, nabyo birakunda biguha ifu imeze gutya. Hanyuma twifashisha n'amagi ane, abiri arahiye aratogosheje, ayandi abiri ni mabisi. Muraza kubona impamvu ndi bukoreshe amagi muri ubwo buryo. Turakoresha n'ibirayi, muri kubibona ntabwo bihase n'ibibisi. Turakoresha poivre imwe y'icyatsi, ariko udafite icyatsi wakoresha irindi barufite. Hanyuma turakoresha na sereri mumaze kuzimenyera. Hanyuma dukoreshe n'utu turungo dutatu naberetse, harimo poivre blanc nge na niyo nakoresheje, ariko utayifite wakoresha black pepper cyangwa poivre noir. Hanyuma ugakoresha na ginger powder cyangwa garlic powder hamwe n'iriya yindi dufite ku ruhande. Nshobora kuyikoresha cyangwa sinyikoreshe, ariko byose ubifite ni sawa. Reka rero mbereke ukuntu tugiye gukora ibirayi byacu. Turahera ku birayi. Ibirayi murabibona nabitogosheje. Nakoresheje ibirayi bitatu, birahagije bitewe n'uko abantu turi kumwe tungana. Hanyuma ndabicagagura uku nguku. Hanyuma muri bya birayi tumaze kunumbanumba, tugiye kurapa ya magi abiri yacu ahiye. Kubibona ushobora kutayarapa gutya, ukaba wayanumbanumba, ariko gutya birakorohera kuyarapa. Nyuma turangije kurapa, hakurikiyeho rero kwa sezona cyangwa se gushyiramo uturungo twacu twa tundi nababwiye. Gushyiramo garlic powder nkeya, nta gipimo cyihariye, ndashyiramo dukeye. Hanyuma nshyiremo na ka ginger dukeya. Noneho kuko mu magi nayakubise kandi nashyizemo ka white paper, ndongera nanone kano ngashyiramo gakeya. Noneho ngashyiramo n'akunyu gakeya. Nangavanga.
umvanga nyine ni kongenda nkomeza kunomba ibirayi kugira ngo bibe inombe nziza. Kugira ngo n'uturongo nyine nsizemo twinjiremo imbere bize kumera neza kuko ibirayi mba nabitogosheje nta munyu nta n'amavuta nashyizemo mba nabitogosheje n'amazi gusa. Hanyuma turahita dushyiramo amasereri. Amasereri nayo washyiramo uko ubishaka. Nyuma yo gushyiramo amasereri tumaze kuvanga biri kugenda byegerana byose kandi n'ibirungo byacu birimo noneho poivro tuzishyiramo zikaze dutoya ntabwo gushyiramo ibinini dutoya nitwo twiza ntabwo nagushyiramo nyinshi. Hanyuma ugakomeza ukavanga. Noneho etape ikurikiyeho hanyuma tugiye gukora utubenye. Ufata ukoresha intoki ukayora bitewe n'ingano y'akabenye ushaka gukora ugakoresha gutyo. Ipanu imaze kumuka neza ku kariro gakeya uri kubibona ndashyiraho amavuta. Amavuta nshyiraho ntago ari menshi ntago ushyiraho nk'ugiye guteka ifiriti ahubwo ushyiraho ahagije ariko nanone atari menshi cyane. Njyewe nkoresha aya mavuta ubwo wowe grid soja wowe ufite ayandi niyo wakoresha. Olive oil, turuneso, animation menshi kandi byose biba bimeze neza. Hanyuma rero igikurikiye amagi nayakubise nayo nayaberetse. Hanyuma na yafu y'imigati nayo nayiberetse. Igikurikiye rero okay gufata ka kabenye twakoze tukagishyiraho. Tugashyiraho ya migati twa toastinze donc twahinduyemo agafu ugashyiraho rwose ihagije murabona ko ndi kuyigira cyane. Hanyuma igikurikiyeho ugafata ka kabenye ukagashyira muri ya magi ukongera ukagarura muri yafu ugasubizaho urabibona. Hanyuma ugashyira mu mavuta yawe atarashya cyane kugira ngo atagutwika. Hanyuma rero murabibona ko ndi kubiteka ku muriro mukeya kugira ngo bidahita bibabukamo imbere bitarageramo umuriro neza. Hanyuma ukagenda uhindura nk'uko uteka amandazi kuvuga ngo ibi birayi binini bifite intungamubiri zose kuko urabona harimo igi harimo ikirayi harimo n'imboga. Rero ntekereza ko muzabigerageze mu rugo mubwire ababyeyi mubikorera abana. Njyewe wanjye ndabimukorera arabikunda cyane kuko ntagakunda amagi atogosheje ariko iyo nabikoze gutya arabirya. Hanyuma amavuta ugakoresha utuvuta dukeya ukagenda uhindura pakubonye nyine bitangiye gushya. Reka dukate rero mberekemo hagati uko bameze. Muri kubibona ikirayi ya magi atogosheje twatubuka donc za poivro hamwe na seleri
kameze neza inyuma agahu ka wa mugati hamwe na rya gitwacishijemo murabibona kararyoshye utu tuntu mudukore abamama mudukore abatware banyu mudukore ndetse n'abana baradukunda turayitumeze gutya hanyuma muhindure n'uburyo mwakoragamo ibirayi voilà murakoze cyane rero ndabashimiye ko mwabanye natwe ndabashimira ko mukomeje gukunda ibintu turi kubagezaho muduha feedback nziza muze kugerageza uburyo bushya bwo guteka ibirayi hanyuma muzunyandike no muri commentaire mungire uko mwabibonye mbasaba kandi nimwibagirwe gukora like nimwibagirwe gusharinga ku nshuti zanyu kandi n'umuntu utarakora subscribe ndagusabye nawe yikore n'uwayikoze nawe ndamushimiye cyane komeze kugira ibihe byiza naho muri video ikurikira.